Ngiye kubona mbona kwa wa muhanda, mbona hari bariyeri rinini cyane. Ngiye kubona mbona iyo bariyeri, iburyo bwayo mbona hari igiti kirekire, ibumoso bwayo nagiye kubona mbona hari umwobo muremure. Ngiye kubona mbona iruhande ibumoso hari umwobo nanone muremure waresaga na cya giti. Arangije arambwira ngo: "Rambura amaso witegereze muri icyo giti." Nditegereza mwene kiriya kintu kiri nk'igikarayi. Igikarayi murakibona, cyari kizirikishije imigozi y'iminyururu. Arangije arambwira ati: "Ngaho itegereze iby'iryo yerekwa." Maze kwitegereza, nagiye kubona mbona inyuma yanjye haturutse igikundi cy'abantu benshi bari kuza birukanka basatira ya bariyeri. Ngiye kubona mbona bayishyitseho, numva ijwi rimbwira ngo: "Nta muntu wemerewe gutambuka kuri iyi bariyeri." Mana yabasubije, Nowa yajyaga bigisha rwose, mubigira ibikino mwanga kumvira intumwa, niryo teka muciriwe none. Mwabigize ibikino mwanga kumvira intumwa, niryo teka muca. Bati: "Turarimbutse uko Nowa yavuze, ndora urupfu ruratuzengutse." Nuko amaza gushishikariza kuva mu byaha. Uyu ni umuburo wo kugushishikariza kwihana, ukareka ingeso mbi zose. Irambwira ngo nzababwire ngo buri wese iyi ntare izamusaka we. Mbona iruhande ibumoso hari umwobo nanone muremure waresaga na cya giti. Arangije arambwira ngo: "Rambura amaso witegereze muri icyo giti." Mbona intare nini cyane iri mwa cya giti, intare itaregeze kubaho, mbona iri mwa cya giti. Arangije arambwira ngo: "Itegereze ibumoso." Nitegereje ibumoso, mbabona abagabo babiri nabonaga bari bambaye ibisorobeti, bari bafite mwene kiriya kintu. Bariyeri, iburyo bwayo mbona hari igiti kirekire, ibumoso bwayo nagiye kubona mbona hari umwobo muremure. Mbona turagiye, wa muhanda turawugiye, tugeze aho warangiriraga, ngiye kubona mbona kwa wa muhanda mbona hari bariyeri rinini cyane y'intu. Ijuru risa n'iritobotse, ubwo hagwa imvura iteye ubwoba, ati: "Turarimbutse uko Nowa yavuze, ndora urupfu uratuzengurutse." Abicaye mu nkuge bafite mwamahoro, kugeza ubwo bazasohokamo. Abicageze, Imana ije gusaka, Imana igiye gusaka, izasaka buri wese uri mu nzu. Itaza kubyumva ukavuga ngo ubutumwa bureba abanyetorero gusa. Hoya, bureba umuntu wese wumva Ikinyarwanda n'utumva Ikinyarwanda. Irebe nimba ibyo bakurega ari ukuri. Uyu mwanya dusengeye Abanyarwanda, abanyamahanga, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, bumva uru rurimi n'abatarwumva, tubasabiye kwezwa, tubasabiye kwezwa n'ijambo, tubasabiye kwezwa n'ubutumwa, tubasabiye gutunganywa n'ijuru. Halawenemo shala baragandi yase nifo desanse pele wi nimo la yasika shala baragandia. Abarushe mwese n'abaremerewe, muze mumusange arabaruhura. Yesu yatsindiye isoko yemwe ryo kuturengera. Yes, tubahaye ikaze. Amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye ku mpera z'isi zitandukanye. Narivuze ngo niba udafite amahoro mu mutima, Imana iguha amahoro yo mu mutima. Hanyuma wowe urwaye, Imana igukize. Nawe udafite ibyiringiro, Imana iguha ibyiringiro. Nkuko mubizi, iyi ni channel. Yavuze ko izajya ibagezaho ibiganiro kandi by'iyobokamana kandi byahembura umuntu mu mwuka ndetse no mu mubiri. Hanyuma niba ari mu gitondo iwanyu, gira igitondo cyiza, ari ijoro, gira ijoro ryiza. Imbere ya kamera yacu turahabona umugabo tubona rwose ariho amavuta y'Imana, turabona asa neza, akeye, kandi uko byasa kose Imana imudutumyeho. Reka tumuhe ikaze, kuri Imana imuhe umugisha. Amahoro nshuti bakundwa, bene data, muraho neza, muri amahoro, murakomeye? Natwe turi aho, turakomeye, turi gushima Imana. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye ko uyu munsi Imana inyohereje kugira ngo tubashe kuganira ijambo ry'Imana. Njye rero ubari imbere nitwa Habumugisha Joel, ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore n'abana batatu, ariko mbyara kabiri, byumvikane ko ndi papa w'impanga. Kavukire ni Rusizi, ariko ndi kubarizwa mu karere ka Gasabo. Itorero ni ADEPR. Ibirenze kuri ibyo, Kristo aduhana umugisha. Icyakora ndi umuvugabutumwa, nkaba ndi n'umuhanzi uhanga indirimbo ziramya zinahimbaza Imana. Ikirenze kuri ibyo, nkaba ndi umukristo. Icyakora nyasoza mvuga ngo Imana izabimfashemo, Uwiteka adushyigikire kandi aduhaze ibyiza. Joel tugiye kubana ni umuhanuzi, ni umukozi w'Imana mu buryo bwose, mu ndirimbo. Hanyuma turashaka kugira ngo adusangize iby'Imana yamudohereye yaje yitwaje. Ntabwo turi mubaze ngo ni ibiki, ahubwo Umwuka Wera w'Imana araza kumuyobora bitewe n'uko yabimuhaye. Hanyuma utarakora subscribe, aka niko kanya kugira ngo uyikore, share, comment, like. Hanyuma ibitekerezo byanyu ni ingenzi, tujya tubicishamo amaso tukabisoma. Je ngo wemerewe gutanga comment, ukatunenga cyangwa ukadushima mu byo twakosheje, ukatubwira atangamo zakosora ibi, ibyo biremewe. Hanyuma reka duhe Joel, umuhanuzi w'Imana. Ntabwo ngira isoni zo kubivuga, nta nubwo ntinya kubivuga. Ni umuhanuzi w'Imana Joel tugiye kubana muri iki kiganiro, adusengera Imana, ahita anakomeza atubwira icyo Imana imudutumyeho mu izina rya Yesu. Murakoze cyane, Imana ishimwe. Reka dusenge. Mwami Yesu, Imana ikomeye, Imana ikiranuka, haleluya, Imana yitwa Ndiho, Imana izahoraho, Imana yera, Imana izabana n'abera, Imana y'imbabazi n'imbaraga nyinshi, Imana y'ubutware, Imana ifite imbabazi n'imbaraga mu biganza byayo, nyemerera Kristo Yesu, haleluya, uze Kristo ubane nanjye uyu mwanya ngiye kugezaho itorero, haleluya, ubwoko bwawe, abantu bawe, ijambo ryawe. Nyemerera ntabe ari njye, habe wowe, haleluya. Ubwami bw'Imana buze, haleluya, kandi gukomera k'Uwiteka kururuke, haleluya. Igitinyiro cy'ijuru kiganze kandi ubwiza bw'Imana burabagirane. Nyemerere uyu mwanya nyoborwe nawe, nkoreshwe nawe, ibendera kunesha izamuke mu izina rya Kristo Yesu, amen. Imana ishimwe kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Mbere yo kugira ngo dutangire uyu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana, reka turirimbe ino ndirimbo itangiza ubutumwa ngiye kukugezaho. Ni indirimbo iri kuri nimero 38 mu ndirimbo z'agakiza. Turaririmba igitero cya mbere, dusimbuke, turirimbe igitero cyaho cya karindwi n'icya munani n'icya cyenda n'icya 10. Amen. Imana idufashe kandi turabikora twihuse, ntabwo dusubiramo ibitero inshuro nyinshi. Murakoze. Nowa kuki wubaka iyo nkuge, urakora iby'ubupfapfa rwose? Dore utuye imusozi kandi nta mazi ahari, ibyo ukora biratuyobeye. Dore utuye imusozi kandi nta mazi ahari, ibyo ukora biratuyobeye. Nowa yumvira Imana ihoraho. Yinjira muri ya nkuge vuba, yinjirana n'abandi bagiriwe imbabazi, ubwo Imana bakingira urugi. Yinjirana n'abandi bagiriwe imbabazi, ubwo Imana bakingira urugi. Ijuru risa n'iritobotse, ubwo hagwa imvura iteye ubwoba, ati: "Turarimbutse uko Nowa yavuze, ndora urupfu uratuzengurutse." Bati: "Turarimbutse uko Nowa yavuze, ndora urupfu ruratuzengurutse." Umva uko Imana yabasubije. Nowa yajyaga bigisha rwose, mubigira ibikino, mwanga kumvira intumwa, niryo teka muciriwe none. Mwabigize ibikino, mwanga kumvira intumwa, niryo teka muciriwe none. Nuko amazi aterura ya nkuge, ireremba kuri wa mwuzure, bati: "Turarimbutse uko Nowa yavuze, ndora urupfu ruratuzengutse." Nuko amazi aterura ya nkuge, ireremba kuri wa mwuzure, abicaye mu nkuge bafite mwamahoro, kugeza ubwo bazasohokamo. Abicaye mu nkuge bafite mwamahoro, kugeza ubwo bazasohokamo. None natwe dufite iyo nkuge n'agakiza twahawe na Yesu. Niba ushaka amahoro, ngwino wihitiremo agakiza, reke kurimbuka. Niba ushaka amahoro, ngwino wihitiremo agakiza, ureke kurimbuka. Nuko amazi aterura ya nkuge, ireremba kuri wa mwuzure, abicaye mu nkuge bafite mwamahoro, kugeza ubwo bazasohoka. Abicaye mu nkuge bafite mwamahoro, kugeza ubwo azasohokamo. None natwe dufite yo nkuge n'agakiza twahawe na Yesu. Niba ushaka amahoro, ngwino wihitiremo agakiza, ureke kurimbuka. Niba ushaka amahoro, ngwino wihitiremo agakiza, ureke ku. Oh, mugabo we, niba ushaka amahoro, ngwino wihitiremo. Usubiremo agakizo, reke kurimbu. Musore, niba ushaka amahoro, ngwino wihitiremo agakizo, reke kurimbuka. Bene data, Imana idufashe, kandi Imana yacu itugirire neza. Uyu mugabo Nowa, mwumvishe ko yabajije inguge. Iyo bavuga inkuge, mugira ngo ni izi nkuge zibazwa n'abantu runaka. Oya, inkuge bishatse kuvuga ngo Nowa ubundi inkuge yabazaga, yabwirizaga abantu ubutumwa bwiza. Nowa agera igihe cyo kubwiriza kirangiye neza. Noneho Imana nibwo yamutegetse kubaza iki? Kubaza inkuge y'abantu bumviye Imana bazagira ute? Bazinjiramo ubwo imvura izaba igize ute? Iguye. Haleluya! Nowa arangije arabaza, ariko ari kubaza bagera aho bavuga ati: "Ariko uyu mugabo rero, uko byagenda kose yaranasaze, yaranasaze. Igihe yatubwiriye ngo twihane, ngo Imana iraje, igihe yatubwiriye ngo twihane, Imana ije guhemba no guhana, igihe yabitubwiriye ko itaje, ni n'umusazi, yataye urugo rwe, mbese ni inzererezi, mbese ni ikirara, mbese yirirwa abwiriza." Mbese abo bantu baravuga ati: "Uyu muntu rero burya yaranasaze. Umuntu w'umugabo ni gute yata urugo? Umuntu w'umugabo ni gute yakwirirwa abwiriza ngo abantu ngo bezwe?" Oya, noneho babigira n'ibiki babigize. Numva mwene da babigize nk'uko nawe wabigize ibikino. Barangije baravuga ati: "Rero buriya Nowa nta kintu kimutera kubaza inkuge, nta kintu kimutera kwirirwa azerera agenda abwiriza, keretse gusara. Uriya yarasaze." Ariko umva mwene data, baravuga ati: "Nowa yarasaze." Nowa arakomeza arabaza. Nowa ntabwo yacitse intege, Nowa ntabwo yasubiye inyuma mu murimo yari yahamagariwe gukora. Natwe ntiduteze tuzasubira inyuma, kuko iyo dukorera, bene data, ni Imana ihemba, ni Imana iyo uyikoreye neza, ni Imana itabara. Iyo uyikoreye neza, ni Imana irengera. Iyo uyikoreye neza, ni Imana irema ibitaro bikarerefode shara winima. Umva nkubwire, haleluya! Noneho iri jambo ryavuze ngo amena, ngo amazi ngo aterura ya nkuge, ireremba kuri wa mwuzure. Ubwo turihuse. Abantu bari bicaye mu nkuge bari bafitemo iki? Bari bafitemo amahoro. Haleluya! Kugeza ubwo bazagira ute? Bazasohokamo. Bishatse kuvuga ngo iyi nkuge yinjiyemo abantu bumviye Imana, bumviye ibyo Nowa yavuze. Haleluya, haleluya! Bayumviye n'inyamaswa zumvishe ijwi rya Nowa. Ariko mwafashe mukumvira ijambo, n'inyamaswa zumvishe ijwi rya nde? Ebyiri zinjiye mu nkuge, n'igisiga cyumvishe ijwi rya Nowa. Kandi hari n'ibisiga biri kumvira ijwi ndi kuvuga, ntumwe n'Imana kubabwira, bene data. Icyo nacyo kizinjiramo. Umva nkubwire mwene data, abantu bari bicaye mu nkuge bari bafitemo amahoro kugeza ubwo bazagira ute? Bishatse kuvuga ngo imvura igwe ntigwe, abari muri Kirisito ntimugire ubwoba. Imvura igwe ntigwe, haleluya, abakiriye Kirisito Yesu umwami n'umukiza, mwe kugira iki? Ubwoba. Imvura se yabatwara iki ubundi? Imvura se hari igihe itagwa? Usibye ko tumaze iminsi hari nk'icyumweru imvura itagwa cyane. Hari igihe itagwa, ariko hari n'aho yaguye hirya no hino mu gihugu. Haleluya! None se ko yaguye hari icyo yabatwaye? Nimuhumure rero, igwe ntigwe, abari muri Kirisito Yesu nta kizagira ute? Izabatwara. Nimuvuge ngo Imana idufashe. Ariko numvishamo igitero cyavuze ngo ijuru risa n'irigize ute? N'itobotse. Ubwo hagwa imvura iteye ubwoba. Abantu bari bicaye mu nkuge bari bafitemo amahoro kugeza ubwo bazasohokamo. Nshuti bene data, ndagira ngo mbabwire ngo buri wese arasabwa kwezwa, buri wese muri make arasabwa kwita ku byo Nowa ari kuvuga. Buri wese ukurikira ama social media atandukanye, mwe kurangara ku ma social media mureba ibidafite umumaro, nimwite ku byo bano w'Imana yahagurukirije muri iyi minsi kubaburira bari kuvuga. Nimumara kubyitaho, muce bugufi, Imana izaturengera mu izina rya Yesu. Bene data, murasabwa, buri wese arasabwa gukurikiza ibyo bantu baba bari kuvuga, kuko byakwanga byakunda. Muzi ko Nowa yavuze, aravuga, aravuga, mbese ibihe biratinda, ibihe birahita, ariko igihe cyarageze imvura igira ute? Iragwa. Bishatse kuvuga ngo nimba utihanye, nimba udaciye bugufi, uramenye ibyo bantu baba bari kuvuga bitazagusohoreraho. Shala baragandias shele winimo asile nane tala winimola. Nari nkubwiye ejo ibyo ba Nowa bari kuvuga utazabisuzugura, utazabifata nk'ibiganiro bisanzwe, utazabifata nk'ibindura bitandukanye. Urasabwa kwezwa kugira ngo ibyo Nowa ari kuvuga utazisanga byagusohoreyeho. Nimuvuge ngo Imana idufashe mu izina rya Kristo, Imana irusheho kutugirira neza. Reka rero mbahe message ikubiye mu iyerekwa Imana yanyeretse, ishyigikirwe n'iyi ndirimbo. Marayika w'Uwiteka yarangendereye, mbona marayika w'Uwiteka amfashe ukuboko, arambwira ngo: "Haguruka ngo utume ku banyetorero." Ndamubaza ngo: "Urashaka kuntuma iki ku banyetorero?" Arangije mbona amfashe ukuboko, mbona turagiye. Tumaze kugenda, nagiye kubona mbona tugeze ahantu nabonaga hari umuhanda munini cyane, umuhanda mugari cyane. Ngiye kubona mbona arambwiye ngo: "Komeza tugende muri uwo muhanda." Mbona turagiye, wa muhanda turawugiye, tugeze aho warangiriraga, ngiye kubona mbona kwa wa muhanda mbona hari bariyeri rinini cyane. Ngiye kubona mbona iyo bariyeri, iburyo bwayo mbona hari igiti kirekire, ibumoso bwayo nagiye kubona mbona hari umwobo muremure. Ngiye kubona mbona iruhande ibumoso hari umwobo nanone muremure waresaga na cya giti. Arangije arambwira ngo: "Rambura amaso witegereze muri icyo giti." Nditegereza, nitegereje mbona intare nini cyane iri mwa cya giti, intare itaregeze kubaho, mbona iri mwa cya giti. Arangije arambwira ngo: "Itegereze ibumoso." Nitegereje ibumoso mbabona abagabo babiri nabonaga bari bambaye ibisorobeti, bari bafite mwene kiriya kintu kiri nk'igikarayi. Igikarayi murakibona, cyari kizirikishije imigozi y'iminyururu. Arangije arambwira ati: "Ngaho itegereze iby'iryo yerekwa." Maze kwitegereza, nagiye kubona mbona inyuma yanjye haturutse igikundi cy'abantu benshi bari kuza birukanka basatira ya bariyeri. Ngiye kubona mbona bayishyitseho, numva ijwi rimbwira ngo: "Nta muntu wemerewe gutambuka kuri iyi bariyeri adasatswe." Ndamubaza ngo: "Biragenda ute?" Arambwira ngo: "Ngaho niwitegereze." Nyitegereza mwa cya giti mbona ya ntare iramanutse. Imaze kumanuka, ngiye kubona mbona numva ijwi rimbwira ngo: "Isaka n'igenzura riratangiye." Ndamubaza ngo: "Biragenda ute?" Mbona ya ntare yavuye mwa cya giti, mbona yambuye umuntu wa mbere imyenda yari yambaye. Ngiye kubona mbona intare ihereye mu nzara z'amaguru iri gusaka. Ndabaza ngo: "Ese ni ibiki iri gusaka, ko mbona igiye gutangira guhera mu ngingo?" Ijwi rirambwira ngo: "Igiye gusaka irebe nimba uriya muntu nta byaha afite." Arangije arambwira ngo: "Komeza witegereze." Mbona ahereye ku nzara z'amaguru. Amaze gusaka inzara z'amaguru, ngiye kubona mbona agiye mu mavi yarasatse, mbona agiye kuri iki gihimba cyo hepfo cyose, mbona aragisatse. Arangije ngiye kubona mbona asatuyemo inda kabiri, mbona nayo arasatse. Numvaga ijwi rimbwira ngo ari kureba nimba nta byaha biri muri izo ngingo. Ngiye kurebona mbona ageze. Nkoze ku maso, mbona nayo ayagiyemo arayasatse. Ngiye kubona, mbona asatuyemo umutwe kabiri, mbona akuyemo ubwonko, mbona nabwo arabusatse. Numva ijwi rimbwira ngo ari kureba nimba ubwonko bwe butaratekereje gukora iki? Ibyaha. Sharabaragandiyanse. Arangije arambwira ngo genda umbwirire abanyetorero ngo buri wese niyezwe. Arangije ngiye kubona, mbona ya ntare imaze kumusaka, mbona ya ntare ifashe, mbona ya ntare ifashe nagiye imaze kumusaka. Nagiye kubona, mbona mu kirere haturutse abamarayika babiri, mbona bamwambitse ikanzu. Bamaze kumwambika ikanzu, umwe amufata iburyo, undi amufata ibumoso. Ngiye kubona, mbona ya bariyeri, mbona irakingutse. Imaze gukinguka, ngiye kubona, mbona arakomeje, akomezanyije na ba bamarayika bari baje kumwakira, mbona bamuzamuye mu kirere, ariko bari bamurengeje iki? Bariyeri. Kurikira ibikurikiye rero. Arangije arambwira ngo komeza witegereze. Ngiye kubona, mbona hasatswe uwa mbere, basanga ibyangombwa ntibyuzuye. Basaka uwa kabiri, basanga ni umunyabyaha. Basaka uwa gatatu. Abantu bageraga kuri 200. Nagiye kubona, mbona hasigaye abantu batarenze batatu. Intare yarabasatse bose, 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 abo basangaga batujuje ibyangombwa. Ba bagabo bari bambaye hehe mwa rwa rwobo, kuko ntabwo bari bujuje ibyangombwa. Arangije arambwira ngo genda umbwirire abantu binjiranye ibyaha mu murimo wanjye, bakiraniwe, bakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka mu buryo butandukanye. Ibyaha winjiranye urabizi. Imana yarambwiye ngo nzabwire ngo igihe kirageze, Imana ije gusaka. Imana igiye gusaka, izasaka buri wese uri mu nzu yitiriwe izina ryayo, kandi izasaka n'abari hanze. Utaza kubyumva ukavuga ngo ubutumwa bureba abanyetorero gusa. Hoya, bureba umuntu wese wumva Ikinyarwanda n'utumva Ikinyarwanda. Imana igiye gusaka, irebe nimba ibyo bakurega ari ukuri. Arangije ngiye kubona, mbona nanone marayika w'Iteka aje imbere. Ndamubaza ati ese ko nabonye bariyeri iriho igiti kirekire kiriho intare, aya marembo yo ashatse kuvuga icyo? Asobanuye iki? Arambwira ngo iyi bariyeri iragereranya amarembo y'ijuru. Iragereranya amarembo y'iki? Ejo utazabyumva ukundi, wenda ukaba wasobanuza ukundi, ngo usobanurire. Imana yarambwiye ngo aya marembo ni amarembo y'iki? Y'ijuru. Uriya mwobo ni ikuzimu. Iki giti kirekire kirashushanya Kirisito Yesu, Umwami, Umukiza wacu kandi Umucunguzi wacu, kuko niwe wenyine watubambiwe, niwe watugiye igorogota ku musaraba. Niyo mpamvu iburyo hari igiti. Kirisito niwe nzira, urabyumva, nta niwe bugingo. Ntawe ujya kwa Data Kirisito atamujyanye. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Urasobanukiwe iby'igiti? Kuko hari igihe tubabwiriza mugatangira kwisobanurira ibyanyu tutabasobanuriye, ibyo Imana itatubwiye mwe mukabyisobanurira. Ariko yarambwiye ngo igiti ni Kirisito Yesu, Umwami, Umucunguzi. Umwobo ni amarembo y'ikuzimu. Irangije irambwira ngo bariyeri ikinguye ni amarembo y'ijuru. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Irambwira ngo nta muntu uzabasha kurenga aya marembo y'ijuru atihannye, nta muntu uzabasha kurenga aya marembo y'ijuru atitunganyije, nta muntu uzabasha kurenga aya marembo y'ijuru atejejwe. Irangije irambwira ngo genda ubambwire ngo buri wese arasabwa kwezwa, buri wese arasabwa kwezwa, kubera kuko igihe kirageze kandi kirasohoye. Imana ije guhemba ndetse no guhana inkozi z'ibibi, abanyabyaha banze kwihana. Narabwiye, inkoni witeka irabanguye, ije gukubita umunyabyaha. Ni umuhanuzi wanze kwihana. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo wacira bugufi Uwiteka, amahirwe aracyahari. Imana iracyafite umugambi wo kubohora ubwoko bwayo. Imana iracyafite umugambi wo kubaka itorero ryayo kuri Kirisito. Imana iracyafite umugambi wo gutanga agakiza. Uyu ni umuburo wo kugushishikariza kwezwa. Uyu ni umuburo wo kugushishikariza kuva mu ngeso mbi, gushishikariza kuva mu byaha. Uyu ni umuburo wo kugushishikariza kwihana, ukareka ingeso mbi zose wakoze. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Irangije irambwira ngo nzababwire ngo buri wese iyi ntare izamusaka. Wejejwe, ukijijwe, udakijijwe, buri wese ni ngombwa ngo yigere ku marembo y'ijuru. Ariko uko bazayageraho siko bazayarengaho. Mwabyumvishe? Uko bazagera ku marembo y'ijuru ntabwo ariko bazayarengaho. Mwabyumvishe? Ariko nagushishikariza kugira ngo nawe ujye mu mubare w'abazarenga amarembo y'ijuru. Imana idufashe kandi Imana yacu itugire neza. Message y'ubutumwa nari nkuzaniye uyu mwanya, Imana yarintumye kukugezaho n'ubwo ngubwo. Kirisito adufashe. Ariko nimunyemerere dusome ijambo rishyigikira ubu buhanuzi Uwiteka ampaye kukugezaho mu izina rya Yesu. Oh Jesus! Ezekiyeli ibice 7, umurongo waho wa mbere turagera kuri 12. Ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti: "Nawe mwana w'umuntu, uku ni ko Umwami Uwiteka abwira igihugu cya Isirayeli ati: Amaherezo, amaherezo ageze ku mpande enye z'igihugu. Noneho amaherezo akugezeho. Ngiye kuguteza uburakari bwanjye, ngucire urubanza ruhwanye n'imigenzereze yawe, kandi nzakugaruraho ibizira byawe byose. Ijisho ryanjye ntirizakureba neza, kandi sinzakugirira ibambe, ahubwo nzakugaruraho ibihwanye n'imigenzereze yawe, kandi ibizira byawe bizakubonekaho. Muzamenya yuko ari jye Uwiteka. Uku ni ko Umwami Uwiteka avuga ati: Ikibi, ikibi kimwe gusa, dore kiraje, iherezo riraje, amaherezo araje. Igihano cyawe kirasohoye, wa muturage wo mu gihugu we. Igihe kirasohoye, umunsi uri hafi, umunsi w'imivurungano mu misozi, si uwo kuvuzwamo impundu. Noneho ngiye kugusukaho umujinya wanjye, ngusoze uburakari bwanjye, kandi ngucire urubanza ruhwanye n'imigenzereze yawe, nkugarureho ibihwanye n'ibizira byawe byose. Ijisho ryanjye ntirizakureba neza, kandi sinzakugirira ibambe, ahubwo nzakugaruraho ibihwanye n'imigenzereze yawe, kandi ibizira byawe bizakubonekaho. Muzamenya yuko jye Uwiteka ari njye uhana. Dore wa munsi nguyu uraje, igihano cyawe kirasohoye, inkoni iragushibukiye, ubwibone bukumezeho, urugomo ruhagurutse, ni nk'inkoni ihana ibibi. Ntawe uzasigara muri bo, mu nteko zabo ntawe uzasigara, habe n'icyubahiro cyabo. Imana idufashe kandi Imana yacu itugire neza. Kirisito agusobanurire iri jambo kurusha uko nari gusobanurira. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Reka dusoze dusenga Imana kugira ngo gushyigikira, kububaka, kweza imitima yanyu, kandi buri wese agerageze akontorore imyitwarire, imigendere. Iri jambo, ubu butumwa bwiza, mbese bube miroir wireberamo icyiciro urimo. Murakoze. Mwami Yesu, haleluya! Imana ishimwe. Ndagushimiye kuko uri uwo gushimwa. Ndakubashye Kirisito kuko uri uwo kubahwa. Ngushimiye imbabazi n'imbaraga zawe. Ibyo ni byo bituma uhagurutsa abakozi bawe kugira ngo, Uwiteka, haleluya, Mwami w'abami, ubwoko bwawe bukizwe. Uduhagurukiriza kugira ngo abana bawe bahinduke, uduhagurukiriza kugira ngo ubone iminyago y'abakizwa. Haleluya, Yesu, nyemerera nyaguhora ku ngoma. Uyu mwanya dusengeye Abanyarwanda, abanyamahanga, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, bumva ururimi n'abatarwumva. Tubasabiye kwezwa, tubasabiye kwezwa n'ijambo, tubasabiye kwezwa n'ubutumwa, tubasabiye gutunganywa n'ijuru. Halawenemo shalabaragandi yase nifo desanse pele wi nimo la yasika shalabaragandia nita yasire lewi nimo la yasika. Ndakubashye Yesu, ndakubashye kuko witeguye kubabarira ubwoko bwawe. Ndakushimiye kuko witeguye kubabarira umuntu wese ugucira bugufi, kandi ndagushimiye kuko, haleluya, witeguye kweza imitima y'Abanyarwanda. Haleluya, kandi ndagushimiye kuko witeguye kweza imitima y'abanyetorero. Dusengeye igihugu cyacu, haleluya, kugira ngo urusheho kudukomereza amaboko, urusheho kuturindira igihugu cyacu, urusheho kugiha umutekano mu izina rya Kirisito Yesu. Haleluya, urusheho kongera abakizwa mu gihugu cyacu mu mbaraga z'amasengesho, urusheho kongera abahinduka, kandi ukirindire umutekano mu mbaraga z'amasengesho. Dufashe mpiri mbaraga z'abadayimoni kwa jina la Yesu Kristo. Dufashe mpiri ibitero by'ikuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Dushinganishije igihugu cyacu, kandi nyagora ku ngoma, haleluya, dusengeye abayobozi bacu, dusengeye, haleluya, Mwami Imana ishimwe, dusengeye Perezida wacu wa Repubulika kugira ngo umurinde mu izina rya Kristo Yesu. Imbaraga z'Imana, haleluya, zibe kuriwe kandi umuco w'Imana umubeho. Imana ishimwe, haleluya. Kandi dusengera, haleluya, abaminisita, dusengera abadepite, dusengera ingabo zacu z'igihugu, haleluya, kugira ngo bose muri rusange, haleluya, abashinzwe umutekano bose ubarinde kandi ubabere ku rugamba, mbaraga zawe zijye zirushaho kugaragara. Urakoze rero kumvishe gusenga no kwinginga, haleluya, ukaba wurukiye kuganza no gutegeka. Tubisabye twizeye izina rya Kristo Yesu, amen. Amahoro ya Kristo, murakoze. Hanyuma Joel, muntu yakubonera kuri nomero kukugisha inama? Ko numva mfashijwe ra, nari mfashijwe, nari nanjye. Hanyuma umuntu yakubonera kuri zihe nimero? Uvuge na channel yawe kugira ngo abantu bajye bakurikira channel yawe. Hanyuma wakubona kuri Soni ziba akifuza kujya kuri channel yawe, nayo uyivuge dusoza. Murakoze cyane, Imana ibamugisha kandi irusheho kubagurira imbago kubwo kutugirira icyizere mukadutumira kugira ngo tucishe ubutumwa bwiza, dushyitse ubutumwa bwiza ku bwoko bw'Imana aho buherereye hirya no hino ku isi. Nimero wakwifuza ko twabafasha gusenga Imana cyangwa se kugisha inama, kuyoboza inzira, nimero ni 0784855179, 0784855179. Channel ni Irahindura by Joel TV. Irahindura by Joel TV. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma Imana ibamugisha. Joel, ushaka kumuvugisha, ushaka kumugisha inama, ushaka gusengera, ugize n'iyerekwa, hari icyo Imana igutegetse, wamuhamagara kuri iyo nimero mukavugana. Imana ibamugisha. Utarakora subscribe, yikore, share, comment, like. Imana iguhe umugisha. Shalom, shalom, nakagaruka. Ciao, ciao, ciao.